bikorwa byo kwiyamamaza aho yari mu mujyi wa Musanze. Yabwiye abanyamusanze ko natorwa azita ku rubyiruko mu kurushakira imirimo kandi ibyiciro by'ubudehe bikavugururwa. Ku byerekeranye n'ibyiciro by'ubudehe, urubyiruko rwashyizwe mu byiciro by'ubudehe bagendeye ku babyeyi babo. Ndimo kubabwira ngo nibaramuka bamvuganiye. Ibyiciro by'ubudehe tuzagira ubuvugizi bw'uko hagira imyaka runaka ishyirwaho, nabo bagahabwa ibyiciro bashingiye ku mutungo badashingiye ku babyeyi babo. Abari mu gukora turimo turabasabira kujya muri pension cyangwa se izabukuru kugira ngo barye ku byo biteganyirije bakiri batoye, kandi bahe n'amahirwe urubyiruko kugira ngo narwo ruze rukore ruzageze icyo gihe rufite ibikorwa bifatika, kandi n'ababyeyi babo bari muri izo zabukuru bazaba bagihari bafite imbaraga no kubagira inama bati hano babikora gutya. Mukandida wigenga Sebagenzi ari Hussein we kuri uwa kabiri yawuhari ikiruhuko.